Muraho neza mwe mwese mukomeje gukurikira BTN TV muri aya masaha n'umwanya tubagezaho amakuru na amakuru mugiye kugezweho nanjye umufasha Fabiola ndi kumwe na Jeff Nyonzima ku buhanga bw'ibyuma tubahaye ikaze Ikaze makuru ku buryo burambuye reka mbibutse ko aya makuru hari guca live ku mbuga nkoranyambaga zacu kuri Facebook, Twitter ndetse na YouTube aho hose ni BTN TV Rwanda Kuri uyu wa kane tariki ya 25 Werurwe umwaka wa 2021 urugereko rwihariye rw'urukiko rukuru ruburanisha ibyaha mpuzamahanga n'ibyambukiranye imipaka wakomeje imirimo yo kuburanisha Paul Sesabagina n'abandi bantu bagera kuri 20 aho bareganwa ibyaha bitandukanye birimo ibijyanye n'iterabwoba Kuri uyu munsi kandi Paul Sesabagina ntabwo yabonetse mu rubanza gusa ubushinjacyaha bwasabye ko iburanisha ryatangira humvwa undi mutangabuhamya Lieutenant Colonel Habiyaremye Noel wahoze muri FDLR yasobanuye uko yahuye na Paul Sesabagina aho yavuze ko yahuye na Nsengiyumva Apollinaire Minani Nosa baganira ku bijyanye na politike ndetse n'igisirikare muri icyo gihe ngo nibwo yongeye guhuzwa na Paul Sesabagina aganira ku byerekeye naho yarari icyo gihe yari yaramubwiye ku byerekeye ishyaka rye PDL humure ngo Minani yaje kumubwira ko mu mugambi we akeneye abarwanyi ndetse ahabwa inshingano zo gushaka ingabo ati ibikoresho bya gisirikare kandi bihenze byasabaga amafaranga ariko Rusesabagina yambwiye ko atari ikibazo gihari Rusesabagina ngo yagiye amwoherereza amafaranga mu byiciro bitandukanye ndetse uyu Lieutenant Colonel Habiyaremye yavuze ko yari mu mugambi wo gutera igihugu ari muri FDL yasobanuye ko aganira na Paul Sesabagina yamubwiye ko inzira yose yakunda kugira ngo habeho impinduka mu gihugu zakwifashishwa yakomeje avuga ko Rusesabagina yamubwiraga ko ngo niyo byananirana hakoreshwa imbaraga Lieutenant Colonel Habiyaremye yavuze ko kandi yatangiye gukorana na Paul Rusesabagina mu ntangiriro z'umwaka wa 2008 kugera mu mwaka wa 2009 aho yafatiwe mu gihugu cy'u Burundi Lieutenant Colonel Habiyaremye yavuze ko yafashwe hamaze kuganira n'abantu batandukanye ariko kenshi yavuganaga n'abashobora kwifatanya nabo ngo mu ishyamba abajijwe uburyo yari gukoreshwa mu kugaba ibitero yavuze ati hagombaga gukoreshwa amasasu n'igitero cya gisoda bigakorwa mu nzira nahateguwe mu buryo butworohereza kubona aho kunyura yakomeje avuga ko atakwemeza ko ibyabaye nyabimata byari muri uwo mugambi kuko we ntacyo abiziho ndetse uyu Habiyaremye Noel yavuze ko aho FDLR yabarizwaga ntabwo hose haburaga network aho yagize ati nakoraga recruitment y'abasirikare iby'abaturage byagombaga kuza nyuma igihe habaga hari imirwano byasabaga ko bayishaka niyo mpamvu twashakaga kugura telefone satellite kugira ngo tujye tuvugana neza Lieutenant Colonel Habiyaremye yavuze ko ubwo bamaraga kuvugana na General Nshimirimana Adolphe batongeye kuganira nk'uko nyuma baje gutabwa muri yombi Byukusenge Jean-Claude uri mu baregwa yabajije Habiyaremye Noel ingaruka abasirikare bari kugirwaho zatumaga badahabwa amakuru mu cyangwa bahuzwe na Minani Nosa maze hamusubiza agira ati byagombaga gukorwa mu ibanga rikomeye uwo Minani twavuganaga ni umusiviru uba mu Bubiligi kuvanga Minani n'abasirikare bato nabyo ntacyo byari gufasha Mushinjacyaha dushima Imana Claudine yavuze ko mu ibaruwa Paul Sesabagina yandikiye Nkuru Nziza Pierre Nawe yerekana ibijyanye n'ibikorwa byo gufasha ngo ahubwo hari ibya politike biri mu murongo w'ibyo bakoraga mu buryo bw'ibanga. Ati aratangira avuga ko yanditse ibaruwa mu izina rya Hotel Rwanda Rusesabagina Foundation yashinze akavuga ibyo yakoze amateka y'ibihugu n'impinduka zabaye mu karere k'ibiyaga bigari mu mwaka w'1994 kwa shimu uruhare kandi urwo yari yandikiye mu kugarura demokarasi mu karere ndetse no mu Burundi. Ati aho nta na kimwe tubona kuri wa muryango wita kugufasha abana kubarihira amashuri aturabishaka ukabibura yakomeje avuga ko nyuma yo gushimira Nkuru Nziza yongeyeho ko mu Rwanda bimeze nabi ngo bishingiye ku butegetsi buriho urubanza rurakomeje ibiri buze kuvamo muraza kubikurikira mu makuru ya cataha Tukiri mu yandi makuru twabateguriye I Kigali hateraniye inama ngarukamwaka y'abafite ubumuga ku rwego rwa Afurika y'Iburasirazuba. Ni inama yatangiye ku munsi w'ejo ikaba izamara iminsi itatu
uyu munsi ikaba yagarutse ku burenganzira bw'umwana bwo gukurira mu muryango by'umwihariko umwana ufite ubumuga. Umunyamabanga nshingwabikorwa w'inama y'igihugu y'abafite ubumuga mu Rwanda Emmanuel Ndayisaba arabigarukaho. Mwebwe mu Rwanda ubundi abafite ubumuga baracyafite ibihe bibazo, ese umuti ni uwuhe? Murakoze. Ngira ngo kimwe no mu bindi bihugu ibibazo ntibyabura ku bantu bafite ubumuga, nubwo ari intambwe imaze guterwa. Turacyafite ibibazo bitandukanye. Ngira ngo nk'ibyo tumaze kuganira mu kanya, wareba wajya ku murimo, turacyafite imbogamizi z'uko abakoresha bamwe batarumva yuko umuntu ufite ubumuga ashobora kuba yakora akazi nk'utabufite. Iyo myumvire rero niyo tugenda twigisha abantu ngo turiba ko yahinduka, kandi bigenda bifata intera nziza, ariko ntibiragira aho dushaka. Niyo mpamvu tunifuza yuko no mu mategeko agenga umurimo habamo ibintu bisobanutse bigaragara, koko bigaragaje bisaba guha agaciro umuntu ufite ubumuga, kuko amategeko ahari iyo urebye uko ateye ntabwo yihutisha icyo gikorwa. Birumvikana ko hari gahunda zibaho zo ku abantu bakwihangira imirimo ugasanga bafite ubumuga babashyizemo. Ubwo ndavuga nkakora wigire iriya gahunda ya NEPFU, ibijyanye no kubashingira amakoperative, ariko cyane cyane turavuga ku bijyanye n'imirimo isanzwe abandi bashobora kuba nk'abize amashuri wenda yisumbuye ya kaminuza, kuko ubu ngubu tumaze kugira abagiye barangiza. Usanga kuri iryo soko ry'umurimo ariho hari ikibazo gikomeye, kuko abakoresha usanga batabafata nk'abandi badafite ubumuga, cyane cyane ko ayo mategeko ahari. Dufata urugero nk'iyo uvuze ngo umuntu ufite ubumuga ngo nanganya amanota n'udafite ubumuga, ngo ufite ubumuga niwe bazaha akazi. Aha ngaho niho ya myumvire iteza ikibazo. Umuntu ashobora no kuba uwa mbere mu kizamini cyanditse kuko batamurebye, ariko yaza mu kizamini cy'amagambo cyo twita interview, ugasanga abagize pano bamureba bitewe n'umuga afite, bakavuga ati umuntu yazakora ate wenda aje afite umuga kutabona n'urugero. Iyi ikaba ibaye imbogamizi. Hari twagiye dukuraho cyakora dufatanyije na minisiteri ibishinzwe, nko kuvuga ngo umuntu yaje gukora ikizamini yabuze ibikoresho ngo ntibamenye ko afite ubwo bumuga. Ibyo ngibyo twarabikosoye tubishyira mu nyandiko zuzuzwa ku buryo umuntu ufite ubumuga abishyiramo agashyiramo n'ubumuga afite, kugira ngo niba atabona azashakirwe ibikoresho byatuma akora ikizamini nk'abandi. Ibyo mbere byanabakuragamo. Bisaba ko rero twareba ubona turi kuganira n'ibindi bihugu, hari ibifite icyo bimaze kugira icyo biturenzaho, aho nka Uganda, Kenya, Tanzania bo bamaze gushyiraho, bashyizeho itegeko rimaze n'igihe ryorohereza abafite ubumuga kubona akazi, icyo twita mu ndimi z'amahanga ni quota system. Twayita nk'ijanisha ku myanya iba iriho ikigo gifite iyi, wavuga uti gatanu kuri ijana kuba abafite ubumuga bakabyubahiriza. Batabyubahiriza nta kibazo. Iyo atabyubahirije atabishatse hagira amafaranga ateganywa muri iryo tegeko ashyirwa mu kigega kigamije guteza imbere abantu bafite ubumuga. Noneho ayo amafaranga yajyamo abafite ubumuga bagategura imishinga tukayabaha, noneho icyo gihe bahita babona imirimo. Abandi noneho ubyemeye noneho ubahaye akazi bateganya noneho ubona dufate nk'urugero nk'abikorera. Niba yahaye akazi abafite ubumuga yubahirije iryo tegeko, wa mwari yahaye akazi bagira ijanisha bamukuriraho ry'umusoro ku mwaka ku nyungu. Ibyo nibyo twabonye mu bindi bihugu, uretse muri kano karere no mu bindi bihugu hirya no hino ku isi, niyo byatumye abakoresha ndetse bashyiraho n'uburyo bwo gutreninga cyangwa mu kimwe guhugura abantu bafite ubumuga kugira ngo babahe akazi ari benshi, kuko baba bazi ko nabo nyuma yaho nibabaha akazi hari ikintu nabo bazabona kigabanya wa musoro batanga w'inyungu ku mwaka ku byo bakoze. Ibyo rero nibyo twifuza ko byakorwa. Buriya dufashe urugero nk'abadamu, ubona leta yahaye 30% mu myanya ye, buriya ntugire ngo uhite abikora byari kuzashoboka. Komeje gukurikira amakuru hano kuri BTN TV. Na makuru hari guca live ku mbuga nkoranyambaga zacu kuri Facebook no kuri Twitter, hose ni BTN TV Rwanda.
Unyemerere haya makuru twabateguriye tuyakomereze hano mu mujyi wa Kigali mu murenge wa Gisozi mu karere ka Gasabo. Umugabo w'imyaka 45 y'amavuko akurikiranyweho icyaha cyo gufata ku ngufu umwana w'imyaka 3 y'amavuko ndetse agahita atoroka, naho umugore we akavuga ko iyi ngeso umugabo wayisanganywe ngo kuko yigeze no gufata ku ngufu umwana wabo w'imyaka 8. Reka byishi kuri iyi nkuru tubaze mugenzi wacu Reminga Bonziza. Ntabwo yarahari kandi nta nubwo nari kubimubaza. Icyo ni ikintu ntari gukora cyo kubimubaza, ntago wajya kubaza umugabo ngo wakoze iki cyane n'ukuntu ubumuzi. Ni mu karere ka Gasabo mu murenge wa Gisozi mu kagari ka Ruhango, aho umugabo uri mu kigero cy'imyaka 45 yafashe ku ngufu umwana w'imyaka 3. Ibi bikaba byashimangiwe n'umugore bashakanye akavuga ko uyu mugabo n'ubundi yarasanzwe yitwara nabi ngo dore ko amaze igihe kirekire asambanye n'umwana bari barabyaranye uri mu kigero cy'imyaka 8. Nagende kuzanira biswi ingenzi ni uyu nguyu. Birangiye ngo aragenda arayizana, akiyizana asanga uyu mwana uyu ari mu nzu, asanga arimo kwambara ikariso. Arangije ngo aramubaza ngo Deni, ukuri kwambara ikariso bigenze gute? Denise ngo arabyanga ashaka kurira araceceka. Arangije kuriya abana nyine batotezanya ngo heyi ngo ndabivuga. Denise arangije ngo aramubwira none se ngo nitwarimo dukora udupipi, kandi ngo ahita amwihorera. Ubwo natashye nko mu masaa 11 ya mvura nimugoroba ihise. Nibwo natashye njya mu byo njyamo, nyuma umwana arambwira ati mama ati ngwino umubwire, mbica amazi ine kwa kundi. Ariko nyuma ndavuga ni ngwino umubwire, araza ati mama tuzi yuko papa na Denise yambwiye ngo bakoze udupipi. Ndavuga ntibishoboka, mpita mbwira nti Denise ari ngo ari hariya, mama wari ari hariya. Arangije aravuga ndamuhamagara, nibwira Denise se hano aramuhamagara, ndavuga ni Denise ni wowe na papa bebe mwari muri mu biki? Denise yanga kumbwira ngo hoya ngo papa yankubita. Ndamubwira ni Denise ntabwo gukubita, mbwira ndakubwira kandi ndakugurira akantu. None se ngo sinakoza agapipi na papa bebe? Mujisho nyine ngo atarira. Ndangije nibwo nahise manuka nahagaraye hano, nari ndimo hano munsi y'uru rugo mpita mpamagara nabanje gushakisha nimero zari bu ndazibura, ndazishakisha ndazibura, nazatse mu mama bitaga mama Gatoya niwe wazimpaye. Ndangije mpita mpamagara kuri ribu, barantindira bampasa undi nimero zose bampaye ndumva nzifite. Bampasa izindi nimero nazo bampaye, mbabwira ikibazo, bampasa izindi nimero. Ku nimero igeze ku ya kane umugabo ndamubura kuri bonane, nabwo sinjya nirirwa mu rugo kubera ko twe turya ari uko nashakishije. Kuri bonane nari niriwe mu gatsata n'uyu mumama ndumva yarahansanze n'uyu muramukazi we, nabwo ngo bari biriwe banywa basinze. Ariko muri uko kunywa basinze njyewe sinari mpari, n'ubundi natashye nijoro. Naratashye nsanga suvetoma y'umwana mu buriri bwanjye. Ndavuga Debo, uyu myenda waje hano gute? Debora ngo nari ngiye koga ngo ndangije ngo mvuye koga ngo nyirebye ngo nyimese ndayibura. Ndakomeza ndamubaza mbwiza ukuri mwana yanga kumbwira ndabyihorera. Nyuma nko mu matariki ya mbere y'icumi z'ukwa kabiri ndangije ndongera ndavuga nteko Debo ndamubeshya, niko bebe yambwiye ngo cya gihe ngo wari uryamye hano umwana araturika ararira. Ariza ahita ambwira ati none se bari banyweye na papa Denise? Nyine ambwira bari bahari bose. Nawe yamufashe wakoze iki noneho nk'umubyeyi wabibwiye inzego? Ntabwo nabibwiye inzego kubera ko urumva ukwezi kose kwari gushize. Njyewe cyakoze icyo nakoze nk'uko umbwiye, naramwegereye ari nijoro ndamubwira ni papa bebe ibintu numvise bimeze bitati biki. Debora yambwiye ko cya gihe mubaza nti umwenda wageze hano gute, ambwira ko ari weho wamuzanye ukamwambura ukamukorera. Mu by'ukuri nta kintu yigeze ansubiza, ahubwo yahise abyuka ajya hanze. Yahamaze nk'amasaha nk'atatu yicaye hanze. Ndangije ndongera ndabyuka ndagenda ndamubwira none se kwicara hanze urumva ari wo muti w'ikibazo? Nimba wanze kumbwira ikibazo nakubajije bivuga ko ariko byagenze. Icyakoze subira mu nzu niwumva ufite umutima wa kimuntu.
ibyo bintu nimba koko byarabaye ntibizongere. Uyu mubyeyi uyu mwana w'imyaka 3 atangaza ko atarazi ko uyu mwana we yahohotewe. Nagiye n'umwana mu ntoki twiruka baraza ngo tugende ngo umwana ngo bamuhohote njyewe byambere urujijo numva nakwiyahura yahamagaye ribu yiparitsariya hakurya njye nambutse ndi mu rujijo mbona imodoka iraparitse ati byagenze gute gese umuntu mwavuze afashe umwana ari he nge namakuru nari mfite nge ndavuga ati hari ahantu mubonye ribati gise w'umwana nasigarane umwana turambuka barambwiye ati genda numubona ubipe ubuye mu mama basigara hano ribu ndazamuka mu kumubona nyamugoye nawe yaje cyatse gusakuza ngo ceceka ngo buragiye kuryama umugabo gaducika gucyo ariko yonjyanye ibiribanga ngo si ubwa mbere abikoze n'umwana wanjye yarabikoze ndaceceka ngari kubu ndabivuze nge mu mumbarize ikibazo cyo kujya kubwira ribu nge ndi nyina kansiga mu rugo akajya gutabaza gatangije ikibazo cy'umwana wanjye gatangije ikibazo akajya kubwira iyi nzego zo hejuru ubwo nge byandenze byansanze ubundi kugahari sinza ahantu bamujyanye kwa muganga ise nawe yaje saa munani ubu yagiye kureba igisubizo muri icyo mwamfasha nk'uriya mugore ubona amahano nk'ayo bagafata umwana we akabigira ibanga n'uwanjye bakamufata gakabigira ibanga gabashingiye kuki ibyo bintu byancanze nambwire none agahamagara hejuru ubu se niyo manuka kubera ati zana uwo mwana vubavu ese yakoze iki byancanze twamanutse nk'abasazi. Umwe mu baturanyi twabashije kuba twaganira nawe avuga ko uyu mugabo yakoze amahano ngo yakagombye kuba yashaka abantu bakuru bicuruza ngo dore ko hari n'abagura 500 n'abicuruza bariho ibyo turabizi yakagombye gufata iyo senyi se cyangwa igihumbi akagenda akamugura ni namakosa yabaje ni n'uguharabika abagabo n'uguharabika umuco nyarwanda uyu muntu mbese ni icyaha kibi nimba ari byo koko ibindi bisanga koko ari byo koko ni icyaha kibi cyane. Ubwo twateguraga inkuru twagerageje kuvugisha inzego zose zirebwa n'iki kibazo ntibyadushobokera gusa uyu mugabo akoze amahano yari atari yafatwa naho uyu mwana yari yatangiye guhabwa imiti. Arakoze mugenzi wacu Remi Ngabo nziza munyemerera amakuru twabateguriye tuyakomereze mu ntara y'Iburasirazuba aho bamwe mu baturage batuye mu mujyi wa Nyagatare aho ni mu murenge wa Nyagatare batabaza bavuga ko ibitera bibazengereza abacuruza ibiribwa mu maresitora na kantine ngo bakingura saa mbiri kuko iyo bakinguye mbere biraza bikinjira ngo bigaterura ibyo bacuruza bikabirengana ndetse bamwe bavuga ko mu baturage ngo bijya binaterura isafuriya y'ibiryo ngo bikayijyana mu ishyamba naho abahinzi bonga imiteja ibijumba ndetse n'ibirayi barabigabana. Si ibyo gusa kandi ngo hari igihe byigaragambya mu mujyi bikajya bimanura abantu ku magare ndetse na moto ndetse kuri uyu wa kane mu gitondo bwo ngo cyafatiyeho umwana wajyaga ku ishuri hafi ya kaminuza ya East Africa kiramukubita akizwa n'abagenzi bacagaho. Kiraza cyasanga mu nzu hakinguye kikajya mu iduka kigasahuramo ibintu kikaba cyabitwara rero kikikorera nk'ibintu kigatwara kirabifata mu ntoki ibyo kibashije kikabijyana kiva kuba kibonye ari icyo kirya niyo gisanze umuntu atetse mu gikoni gitwara isafuriya kikayijyana cyamara kurya kikayita aho ngaho kikigendera. Biba buri munsi se kenshi mu gitondo birabyuka bikaza ntabwo ari aka gace gusa no hirya biba biriyo numva rero nakwiriye gukorwa iki kuko hari abasuperi marishe we yakinze ngo bimusahura cyane we buri munsi biramusahura kuko ntabwo byabura kuko akaba ari gatoya iyo asanze akinguye biramuterera nyine bikaza bikagatwara icyakorwa rero kereka kubifata mukabitwara bakabitwara cyangwa se mo kimwe bakareba ukuntu babyimura murakoze cyane yego kunganiye nawe shiri. Turacyari mu makuru avugwa mu Rwanda mu masaha 24 yashize abantu babiri bahitanywe n'icyorezo cya COVID-19 mu Rwanda abayanduye biyongera 131 ni nako kandi abakize nabo biyongereyeho 131
Tangazo rya Ministeri y'Ubuzima ryerekanye ko ku munsi w'ejo kandi abishwe n'icyorezo cya COVID-19 ari abagore babiri barimo mu karere ka Nyamagabe w'imyaka 80 y'amavuko ndetse n'undi wo mu mujyi wa Kigali ufite imyaka 51. Aba basanganywe coronavirus batumye umubare w'amaze kwandura mu Rwanda ugera ku 21,106, abamaze gukira bageze ku 19,441, ni mu gihe abakirwa ari 13,068 barimo babiri barembye, naho umubare w'amaze kwitaba Imana mu Rwanda bazize COVID-19 ni 297. Ku munsi w'ejo kandi kuwa 24 werurwe 2021, hakingiwe abantu 4,496 mu mujyi wa Kigali. U Rwanda rumaze gukingira abaturage 348,629, ni ukuva kuwa gatanu werurwe uyu mwaka turimo ubwo urukingo rwa COVID-19 rwatangiraga gutangwa mu gihugu hose. Dukomeze twirinde COVID-19. Inkubi y'umuyaga ni ikiza cyangiza byinshi harimo no gutwara ibisenge by'inzu. Minemi irakangurira abantu gukoresha fil galvanize cyangwa imigozi yabugenewe mu kuzirika ibisenge, bakazirika neza sharupante zigakomera, bagafatanya neza ibiti bya mwikorezi n'ibyo basakariraho amabati bita traverse na rampa. Genuine Reflexology Center. Uwamenye iki kigo nzahura buzima ntazahazwa n'indwara z'imitsi cyangwa izingingo, kuko aba bahanga bazihangamura bifashishije reflexology bwa buryo bwihariye bukangura imyakura. Yaba ari n'umwana wavukanye ubumuga baramufasha mu gihe gituma umubiri ugasubira mu buryo. Ubu buhanga Genuine Reflexology Center yifuje ko tubusangira ngo twikorere reflexology ubwacu cyangwa tuyikorere abandi. Ubu dufite Reflexotherapy TV kuri YouTube, twigiraho amasomo ya reflexology ku buntu. Naho ubumenyingiro bushingiye ku bushakashatsi bwakozwe n'aba bahanga tukabuvoma ku rubuga www.nextreflex.com ku mafaranga 10,000 gusa. Inzira unyuramo wishyura nayo urayisanga kuri uru rubuga. Ku bindi bisobanuro wahamagara 0788 8473 57. Bitihise ugere kuri Genuine Reflexology Center ku Kimironko aharebana na Rego ishami rya Remera. Turashize Papa Sam. Mama Sam, nukuri nawe uru rubanza rwagutsinda. Si wewe watekesheje iki kirungo cya sante. Nukuri rwose mujye mwihanganira abantu. Ikirungo asante, wowe ugiye guteka inyama, ibishyimbo, imboga, ipilawu n'ibindi biryo byose ugiye guteka, ntihaburemo ikirungo asante, kuko uburyohe bwo ni abifuza kukigura muragisanga mu mabutike atandukanye. Ikirungo asante ni Ikaze mu makuru avugwa hanze y'u Rwanda, na makuru tugiye guhera mu gihugu cy'Ubuhinde ndetse na makuru afite ahuriye n'icyorezo cya COVID-19. Ubuhinde bwabaye buhagaritse yohereza mu mahanga iryo ari ryo ryose ry'inkingo za Oxford AstraZeneca, izi zivura cyangwa zikingira icyorezo cya COVID-19. Bavuze ko kwiyongera kw'abanduye kuvuze ko abakenera urukingo mu gihugu bagiye kwiyongera mu byumweru biri imbere. Ko rero doze z'uru rukingo zikenewe mu gukingira mu gihugu mo imbere mu Buhinde. Biteganyijwe ko iki cyemezo abategetsi bise gufunga by'akanya gato kigira ingaruka ku ngano y'inkingo ku isi kugera mu mpera z'ukwezi kwa kane. Ibihugu bigera ku 190 birimo n'igihugu cy'u Rwanda biri muri gahunda y'ishami ry'umuryango w'abibumbye ryita ku buzima ku isi OMS, iyo gusaranganya inkingo izwi nka COVAX bishobora kugirwaho ingaruka. Mu ntangiriro y'uku kwezi, Leta y'Ubuhinde yahaye y'u Rwanda impano ya dozi 50,000 z'inkingo za AstraZeneca
ndetse mu bihugu bitandukanye bya Afrika hari abamaze guterwa doze ya mbere y'urukingo bategereje ya kabiri. Ni mu gihe ibyo bihugu nabyo bitegereje icyiciro cya kabiri cy'inkingo zo muri gahunda ya COVAX, izi ziganjemo iziva mu Buhinde. Iki cyemezo kije mu gihe Buhinde burimo guhangana n'ukwiyongera kw'abandura COVID-19. Aho ku munsi w'ejo kwa gatatu muri iki gihugu habonetse ukwiyongera kwa mbere kwinshi ku munsi umwe kuva uyu mwaka watangira, aha abantu bashya barenga 47,000 banduye, naho abagera kuri 275 COVID-19 irabahitana. Guhera ku itariki ya mbere y'ukwezi kwa kane, Ubuhinde bugiye gutangira gukingira abafite hejuru y'imyaka 45, kandi abategetsi biteze ko abakeneye gukingirwa ngo baziyongera. Umutegetsi wo muri Minisiteri y'Ububanyi n'Amahanga yatangarije BBC ati guhagarika kohereza mu mahanga ni ingamba y'igihe gito, abakeneye inkingo mu gihugu nibo bagomba kwibandwaho. Umwe mu bakora muri Minisiteri y'Ububanyi n'Amahanga yabwiye ibiro ntaramakuru Reuters ati buri kindi kintu cyose cyabaye gihagaze nibura kugeza muri aka kanya. Ati nta kohereza mu mahanga, nta kintu na kimwe kugeza ibintu mu Buhinde bituje. Gusa kugeza ubu nacyo Leta y'Ubuhinde cyangwa ikigo gitubura inkingo bari batangaza ku mugaragaro kuri icyo cyemezo. Mu yandi makuru avugwa hanze y'u Rwanda, reka tuyakomereze muri Korea ya Ruguru, aho iki gihugu cyarashe ibisasu bibiri bya misile zo mu bwoko bwa balistike mu nyanja y'Ubuyapani, nk'uko byatangajwe n'Ubuyapani ndetse na Leta Zunze Ubumwe za Amerika. Korea ya Ruguru yabujijwe kugerageza izo misile zifatwa nk'intwaro ziteye inkeke, nk'uko bikubiye mu myanzuro y'akanama k'umutekano k'umuryango w'abibumbye ONI. Ubuyapani na Korea y'Epfo byombi byamaganye iryo gerageza, ndetse iri gerageza ribaye hashize iminsi bivuzwe ko Korea ya Ruguru yarashe mu nyanja ya ROC misile zigera kuri ebyiri ngo zitari izo mu bwoko bwa balistike. Ubuyapani bwavuze ko nta bisigazwa by'izo misile byaguye mu gice cy'amazi yabwo, ndetse ibiro bikuru by'ingabo za Amerika zikorera mu karere k'inyanja ya Pacifique ari nabyo bigenzura ibikorwa bya gisirikare mu karere k'Aziya na Pacifique kuri uyu wa kane byavuze ko iryo gerageza rigaragaza inkeke gahunda y'intwaro zitemewe n'amategeko za Korea ya Ruguru iteje ku baturanyi bayo ndetse no ku muryango mpuzamahanga. Bwana Joe Biden ntacyo yari yabivugaho ku mugaragaro, gusa kuwa kabiri yari yahinyuye igerageza rya misile zitari balistike ryabaye mu mpera z'icyumweru gishize, avuga ko Amerika itarifata nk'ubushotoranyi. Aha ni naho dusoreje amakuru twari twabateguriye muri aya masaha. Reka mbashimire mwese twabanye muri aya makuru, shimira Jeff Nyonzima ruri ku buhanga bw'ibyuma, reka mbararikire gukomeza gukurikira gahunda nziza BTN TV yabateguriye. Bibutse ko hindi gahunda y'amakuru ari ku isaha y'isaa 12 z'umugoroba, ndetse ku isaha y'isaa 3 hari amakuru ku buryo burambuye ntimuze gucikwa. Sinasoza kandi nabibukije ingamba zashyizweho mu rwego rwo kwirinda ikwirakwira ry'icyorezo cya COVID-19, yaba abaturarwanda, abatuye muri Afurika no ku isi muri rusange. Turasabwa gukomeza kwitwararika dushyira mu bikorwa ingamba zashyizweho, cyane cyane gukaraba intoki n'amazi meza n'isabune, kwambara agapfukamunwa tugapfuka n'amazuru, ikindi tugashyira intera ya metero hagati y'umuntu n'undi kugira ngo ntabe ari njye wandura cyangwa nkanduza abandi COVID-19. Nari kumwe nanjye umufasha Fabiola, Imana ikomeze ibarinde.